ntabangangu hishema nandananiwe umutima wanjura ntegeka nabuze imbaraga nduhure ndacyabunamiye sindatigiti. Kuri wa 26 Gicurasi 2022, Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'Inshingano Mboneragihugu Dr. Jean Damascene Bizimana yifatanyije n'abaturage bitabiriye igikorwa cyo gushyingura mu cyubahiro imibiri isaga 2900 y'abazize Jenoside yakorewe Abatutsi ku rwibutso rwa Jenoside rwa Nyanza ya Kicukiro. Yabonetse mu turere twa Kicukiro na Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Nibuka bya bitamba mbuga nkaniha. Hakaba hanenzwe bagikomeje guceceka amakuru y'ahari imibiri itarashyingurwa mu cyubahiro ngo ababo nabo baruhuke nyuma y'imyaka 28 Jenoside yakorewe Abatutsi yahagaritswe. Twarakoze, twarashibutse, ni nayo mpamvu duharanira kubona abacu. Farg yarakoze cyane, turasa neza kubw'inkunga yabo badufasha. Ntabwo twabashije kwiga turarangiza, turabashimira cyane. Nshuti zacu namwe banyarwanda muteraniye hano mwese, dufashe akanya ko kubashimira kandi tunihanganisha bagenzi bacu barimo hano babashije kubona imibiri y'ababo. Tubabwira ati mukomere, twibuke, twiyubaka. Igihe cyose tukiriho kandi tukibasha guhumeka, ntituzigera ducika intege zo gushakisha abacu. Niyo ntwaro ya mbere dushaka guharanira, kugira ngo tubashe kubona imibiri yacu tunyeregeye hano ku gasozi ahantu hose. Nakomeza nshimira cyane Leta, kuko Leta yacu nihama kudufasha ibitugeneye byose hamwe no gushakisha abacu. Ndashaka kubwira urubyiruko bose bateraniye hano, ntibazigere bacika intege, dukomeze indangagaciro za Kinyarwanda. Mu matwi abashaka kutujya mu matwi batubwira ibiterekeranye n'ibyo indangagaciro za Kinyarwanda zacu zitubwira, zitwigisha. Twirinde amacakubiri, tubone urukundo rwa Kinyarwanda. Ni izina y'ubuyobozi bw'umuryango wa Ibuka, ijwi n'ijisho ry'abacitse ku icumu. Turabihanganishije mwagiriwe umugisha, ukabona aba babyeyi, abavandimwe, inshuti, abaturanyi, nibyo gushima Imana. Ariko twagiriwe ubuntu bwo kurokoka, mureke dufatanye twihanganishe abadafite icyizere cy'uko bazabona ababo, kandi aha turi kumwe nabo, mu gihugu hose barahari. Twihanganishe abagizwe inshike, uyu munsi bakaba bahagaze nk'igiti bakokoye, bari bafite aho bahamagara iburyo n'ibumoso. Nk'uko watanze ubuhamya yavuze hano, umuntu akaba asigaye atagira iwabo, atagira n'aho yashatse. Abo turabafite. Twihanganisha abana batakigira ababyeyi,
twihanganishe abagizweho n'ingaruka bose za genocide yakorewe abatutsi. Kubivuga biroroshye ngira ngo abatambutse hano bose bajye babivuga. Nyakubahwa ministre, kuba umuntu agenda ni nk'umuntu umuntu baba barabaze nk'iryinyo bakamutera ikinya bakarikuramo, iyo ikinya kigushizemo uzi ibibazo uhura nabyo, ntushyire umusaya hasi. Uyu munsi nyuma y'imyaka 28 kubona bakura munsi y'iyi nzu abantu, hari urugo ruhari imbere ya 94 rutagize ikibazo rugira, abantu barutahamo umunsi ku munsi, akaba nta kintu baravuga cy'iyo mibiri yabonetse nk'aho ngaho. Abo bantu rwose twe turasaba niba bishoboka muzabegere cyangwa tuzabegere dufatanye, cyane cyane nk'abantu twabonye ku Gitega, abantu bari guturuka mu mirenge bari abantu n'ahandi bari ntabwo ari bashyashya nabo icyo gihe, kandi abantu barabizi. Hari Kabuga mu Gahorumani na n'ubu ntabwo twemeza ko abantu bashizemo, kuko zone ya Kabuga irakaritse komerisare yo kwa Bambambanyi n'abandi hari mu ndiri, hari mu ndiri ya Sederi, Mderi, Premier Hutu, MRND, ibi byose ni hari ngira ngo ibyo abantu bari kuhava murabona umubare wabo. Dushyire hamwe twese izo mbaraga tuzikoreshe kugira ngo abana batoya dusaba ko bamenya ukuri kwabaye, dusaba ko bitandukanye n'ingengabitekerezo bamenya ukuri, bamenya urupfu basekuru, ababyeyi babo bamenye icyo bazize, babimenye neza, babisobanukirwe. Kuko turacyafite umuco wo kutavuga, kandi kutavuga kwacu niho kugumya kwica iki gihugu. Tumaze imyaka 28 imibiri y'abatutsi bishwe kuba itaraboneka, si uko leta itabishyizemo ubushake, ahubwo nuko hakiri ukwinangira kwa bamwe, ndavuga bamwe kuko si bose, badashaka kubivuga, badashaka kuyerekana. Icyo kintu rero kikomeza kubakomeretsa, niyo mpamvu nabwiye ngo mbasabe mukomere. Igihe imibiri itaraboneka tubifate nk'aho itazaboneka, tutayifite, dukore ikiriyo cyabo bantu tutari mu gahinda, kuko nubwo tudashoboye kwibona si ku bushake bwacu, ariko igihugu kirabyifuza cyanaduha umutekano, agahinda kibaherana kubera icyo kibazo. Rwose nagira ngo mbibasabe kandi nkomeje, nituzajya tugira amahirwe ikaboneka tuzajya dutarama, tuze tubaherekeze nk'uko nguko, tubahe icyubahiro bakwiye. Ariko niba bataraboneka byituzonga, kuko bariya batashaka kwibereka abayibahisha nicyo bashaka nyine, barifuza ko mukomeza gukomereka, barifuza ko mushobora guhera mukomeza guheranwa nako gahinda, mubahaye amahirwe mwiyabaha. Yewe nanavuga ngo no kubinginga mubihorere, kubinginga tubireke, uzabishaka azajya bitubwira tubaherekeze tubakuremo, ariko nibatabikora byituzonga byiturya byitumara. Mwagarutse ku kijyanye n'abadatanga amakuru baturanye n'ababyeyi banyu, imiryango yanyu yacu, ibyo nabyo nibyo. Aho ingorane ziri ni uko u Rwanda rugendera ku mategeko, nta tegeko rihari rishobora guhanira umuntu kubera ko atatanze amakuru, bitewe ko bona arabivuze mu kanya, kujyana umuntu mu nkiko bisaba ikimenyetso. Ntabwo uzabona ikimenyetso cyerekana ko umuntu witwa Murego, witwa Kalisa, witwa Bizimana, utuye iruhande rw'ahabonye icyobo, nta kimenyetso uzabona kimushinja ko yari azi ko abo bantu bahari. Nubwo ubitekereje wasanga nta kuntu atabimenya kuko yari ahatuye, ariko nta kimenyetso uri bubone gishingirwaho n'umucamanza kugira ngo agaragaze ko mu mutima nama we uwo muntu hari ikimenyetso kigaragaza ko abizi. Ibyo nabyo twemere ko igihugu cyacu kigendera ku mategeko,
ntabwo gishobora guhana umuntu gishingiye ku byo gikeka aho muzi amakuru ku bakoze bagize uruhare muri genocide baba batarakurikiranwa ayo muzayaduhe ndabizeza mu izina rya guverinoma ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo abo bantu bahanwe baba bakatiwe n'inkiko bagatoroka inkiko zisanzwe n'inkiko gacaca abo bantu nagira ngo mbabwire ko inzego zirafatanya twirirwa tubashaka iyo babonetse bajyanwa muri gereza bagakora igihano cyabo abatarakurikirana hakaba hari ibimenyetso rwose ibyo nabyo mu bitugezeho abo bantu ndabizeza ko bagomba gukurikiranwa bakabazwa icyaha bakoze kandi bakagihanirwa tuzakomeza rero ku bikorwa byo kubafasha gufatanya namwe haba urwego rwo kwivuza urwego rw'uburezi mwavuze akamaro ikigega farije cyagize minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu izakomeza gutanga izo serivisi ku buryo bwose bushoboka nta serivisi n'imwe izatakara haba mu kubavuza batishoboye mu guha uburezi urubyiruko rukiri mu mashuri ndetse n'abayacikije mu kubafasha mu mibereho tuzi ikibazo cy'amazu ashaje tuzakomeza mu bushobozi dufite kuyasana nagira ngo rero mbahumurize kandi mbakomeze ku munsi nk'uyu dushyingure aba bantu bacu aba batutsi dukeye kuko dufite igihugu cyacu n'ubuyobozi buzakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo aya mateka tuvuga amateka twibuka tujye tuyazirikana ariko ntazasubira na rimwe mukomere cyane mugire amahoro